rero tugiye kuramya ndetse no guhimbaza Imana. Tubahaye ikaze. Nzaba ndi kumwe n'umugenga w'ibihe, mpagaze mu gihe kitazashira, wino tujyane mugenzi we. Iyo tujya ni heza kuruta aho tuzabana na jambo, maze aduha ijambo, tuvuga ijambo imbere. Nabajije Bibiliya, igitabo nkunda cyuzuye amateka y'ukuri. Hakurya y'agwa ruzi iwacu niho nzicara nkaruhuka, sinzongera kwiruka habe no guhagarara inyuma y'ibihe. Nzaba ndi kumwe n'umugenga w'ibihe, ayi kitazashira, wino tujyane mugenzi we. Iyo tujya ni heza kuruta aho tuzabana na jambo, maze aduha ijambo, tuvugira ijambo imbere. Wino tujyane mugenzi we. Iyo tujya ni heza kuruta aho tuzabana na jambo, maze aduha ijambo, tuvugira ijambo imbere. Mbere y'uko izuba rirasa, mbere y'uko inyenyeri zicana, mbere y'uko ukwezi kumurika, maribanza kwita ku bidukwiriye. Kandi mbere yo kudusubiza, maribanza kutubwira, kugira ngo itarenze urugero, maze bikatubwira ingaruka. Mbere y'uko izuba rirasa, mbere y'uko inyenyeri zicana, mbere y'uko ukwezi kumurika, maribanza kwita kuri kandi mbere yo kudusubiza, maribanza kutubwira, kugira ngo bitarenze urugero, bikatubwira ingaruka. Mbere yo kuduhalala, maribanza kutubwira, kugira ngo itarenze urugero, maze bikatubwira ingaruka. Ndabona abamarayika, haleluya, bari ku rwego, birukankana ibyifuzo, abandi bamanukana ibisubizo by'ibyo wasengeye. Uko Imana twitayeho, isinzira ihorere maso. Uko Imana twitayeho,
isezera ndabona abamarayika bari ku rwego birukankana ibyifuzo abandi bamanukana ibisubizo by'ibyo wasengeye kuko Imana ikwitayeho isezera ihorere maso kuko Imana ikwitayeho isezera ihorere maso kuko Imana ikwitayeho nshuti yanjye isezera ihorere maso kuko Imana ikwitayeho isezera ihorere maso Yesu Kristo Bwana wangu ona amnawe wakuziondoa watakasa roho yangu Yesu Kristo Bwana wangu haleluya wakuziondoa watakasa roho yangu nitole masama niokoe na jali unilinde hata mwisho nitae kwako nitole masama niokoe na jali unilinde hata mwisho unitae kwako tangu sasa ewe Yesu Mwokozi na rafiki nimetengwa na shetani niwe wako siku zote nitole masama niokoe na jali unilinde hata mwisho unitae kwako mbele nilikuwa mwovu nilikukata Yesu kwa hakika sikujua ai wewe na upendo mbele nilikuwa mwovu nilikukata kwa hakika sikujua
abariho twibera. Haleluya. Ay, haleluya, haleluya, haleluya. Ay, haleluya, haleluya. Ay, himbazwa Kristo we. Mana kwari wowe buhungiro we, Mwuka w'Imana mwiza w'amahoro we, dushire munsi y'amababa yawe, abariho twibera. Haleluya. Mana kwari wowe buhungiro we, Mwuka w'Imana mwiza w'amahoro we, dushire munsi y'amababa yawe, abariho twibera. Turasubiramo. Mana kwari wowe buhungiro we, Mwuka w'Imana mwiza w'amahoro we, dushire munsi y'amababa yawe, abariho twibera. Amen. Mana kwari buhungiro, Mwuka w'Imana mwiza w'amahoro we, dushire munsi y'amababa yawe, abariho twibera. Mana yakidukunda yera, koherereza abamarayika we, koherereza umwuka wawe wera, Yesu Kristo ngwino we. Mana yakidukunda yera we, koherereza abamarayika we, koherereza umwuka wawe wera, Yesu Kristo ngwino we. Mana yakidukunda yera, koherereza abamarayika we, koherereza umwuka wawe wera, Yesu Kristo ngwino. Imbere yawe ibyishimo gusa, abagusenga ntacyo bazabura. Mana we, nyabuna Mana duhindukirire, utwuzuze. Imbere yawe ibyishimo gusa we, abagusenga ntacyo bazabura we, nyabuna Mana duhindukirire, Mana yakidukunda yera, koherereza abamarayika we, koherereza umwuka wawe wera, Yesu Kristo. Naho umwijima wazuka tuyobya, utuganisha inzira imuhero we, turatabaza umwami w'amahoro, aza tumurikire. Naho umwijima wazuka tuyobya, utuganisha inzira imuhero we, turatabaza umwami w'amahoro, aza tumurikire. Mana yakidukunda yera, koherereza abamarayika
koherere umwuka wawe we Yesu Kristo. Mana yacu dukunda yera, koherereza abamarayika we, koherereza umwuka wawe wera Yesu Kristo. Mana yacu dukunda yera, koherereza abamarayika Mana we, koherereza umwuka wawe wera Yesu Kristo. Hallelujah.